uzi icyerekana ubukire ubundi barakubwira ngo uzi ikintu kikubwira umukire abatuye ahirengeye ava mu bantu. Abakire bahora n'ubwoba. Nigishije abantu kuba inshuti z'abakire ujye umwereka ko ibintu byo utabikeneye. Urashaka hari umuntu wabonye ukeneye kugira inshuti ari umukire jye umwereka ko ibintu byo utabikeneye kuko umunsi yanabiketse azahita kubroka. Bahora n'ubwoba. Abakire bahora n'ubwoba. Nkirangiza amashuri narize electricité avuga atruwa ndangiza amashuri noneho mukuru wanjye arangeragereza mbonera undi muntu wakoraga akazi ka electricité wakoraga ibirakati genda bakumenyereza mu musangire mva Kimisagara murabibona kuntaraga Kimisagara kuntaraga n'amaguru turaza tuje mu kiraka turaza hari inzira hano myivuze mwese mwayimenya kuko nyine irazwe ni etage ikoramo niho twari tuje kwestara moteur bagombaga gukoresha bacukura muri fondation. Amafaranga bagombaga kutwishyura sinyazi kuko nge nari umuyede bagombaga kungenera ntago nari inyazi. Twirirwayo moteur bari bayiguze kwa Rubangura rwose simbeshya ndavuga mu mashini twagombaga kwestara miliyoni 2. N'umukire wari wayiguze kugira ngo adakodesha. Arangije basigana we na Rubangura basigana kutwishyura. Twiriwe ubusa ntabwo twariye barasigana saa 12 zirangiye kandi nkabona boss ntatongana nkabona boss ntaburana uburenganzira bwe nkumva namubwira ariko niba twishyure cyangwa dusige tubicomoye. Akambwira ati ntago ari uko babwira abakire si uko bavuga. Saa 12 zigeze turongera dukubita igitsi de paka Kimisagara n'ubu ntibaranyishyura. Nubu kugira mu byumve neza ubu bayampaye vraiment nahitanyira kuva muri 2000 utanyishyura na nubu aracyayandimo ariko singiye baragenda boss baramwishyuye ntiyambere simbizi.